ry'Imana ryaguka gute? Itorero ry'Imana ryaguka gute? Ryaguka kuko haje abantu bafite amazina akomeye bakaza bavuga ngo ndi pastor. Reka wenda manze nkubaza akabazo nagize kamatsiko. Mm. Simfite impano yo kujya mu nkiko. Yego. Ariko kandi umuntu wese ngo yemerewe kujya mu rukiko nabimenyeje ubundi. Kandi prezid gato yanaye nguciye mu ijambo turi kuganira. Impamvu yari kukujyana mu rukiko yari ihari. Impamvu yari gutuma ujya nawe mu rukiko nkuko abandi bajyayo yari ihari. Sibazi hari none se simba n'abanyamakuru bose bajyayo. Bona bose baba bariyo ngo ntibajya babaheza. Kereka iyo uhagarariye babita gute? Abacamanza mukuru. Umucamanza mukuru yanzuye yuko ruri bubere mu muhezo. Ariko undi yari rusange kamera muratereka amafoto mugafata ibiki byose. Aho nanjye najyayo. Yego. Cyane ko aba baburana benshi usanga bafitanye isano. Ni umurimo w'Imana. Bana nka apotre yongwe nari kujyaho nkamufata nk'umuntu umwa apotre kameme. Yego. Wigeze no kunkora inkuru zigeze zitandukanye. Undi nindira pasteri oyo yungu yitewe Jeanne. Nari kuba nagiyeyo. Hari abandi bantu benshi njya mbona bajya gukora inkuru. Nakabaye naragiyeyo. Yego. Ariko sinzi impamvu ntajyayo. Mama naje sinyizi. Ako naje sinjanjayo. Narije kukubaza. Ubundi ko mbona abapasteri benshi n'aba bishop n'aba profete usanga imanza zose zabaye baba bariyo. Sibyo? Ndashaka kugira ngo tujye muri icyo kintu warubaje ngo kuno itorero ryaguka. Yego. Umuntu ntiyabishakira mu buryo bwo kugira ngo itorero rurusheho kwaguka. N'ahantu abantu bashinjanyiriza ibyaha cyangwa se n'ahantu abantu bamenyeshwa ibyaha bakoze n'ibihano bakatiwe kugira ngo wa mu profete wa mu apotre wa mu hanuzi afatireho none abone uburyo bwo kuvuga ubutumwa bwiza ku ijambo ry'Imana ravuga ngo mugende mu mahanga yose unkurikire neza yego mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza abemera mubabatize ngiyinshingano Yesu Kristo azisigiye gusubira mu ijuru. Njya mbona abavuga butumwa bamwe na bamwe bagenda mu mihanda babwiriza ubutumwa bwiza baba bafite n'impano zidasanzwe bari abantu nabitegereje usaba Imana yaba yarahaye amagambo mu mutwe akava nkano Kimironko akagenda akagera Nyabugogo n'amaguru agenda abwiriza kandi nta rindi jambo bafite nokubwira abantu ngo bihane ibyaha Yesu Kristo agiye kugaruka. Hari abo twagiye duhura za Gakenye, hari abo kubona abantu bari mu masoko za Nyabugogo, bari muri za Kimironko mu masoko barimo baragenda babwiriza ubutumwa. Hari abo njya mbona bajya ahantu bahurira ahantu hari abantu benshi. Navuga nti nigeze kumara igihe kinini ngibaza ko aba bapasiteri, aba bahanuzi, aba baprofeta, aba bishopu njya mbona ku nkiko hagiye haba imanza, ba Prince Kid baburanye ukabona bariyo, bandi mati baburanye ukabona bariyo, bande ba potere ba yongo baburanye ukabona hose bariyo, ugasanga ahantu hose imanza zose z'abantu bagerageza kuba bazwi, ugasanga bariyo. Aho nibaba bari bahabwa na mikoro. Yego. Aho nibaba bari muri yanjyana yo kubwiriza mu mahanga yose ubutumwa bwiza cyane ko aho ngaho babagiye haba hariyo n'abadakije. Icyo kintu narakibajije sinawe kibonera igisubizo. Ariko wowe bana nawe uraza kumfasha umbwire. Prezide utumye nseka. Wari wabaho ubona umuntu ureba atareba wari wabona umuntu wumva atumva wari wabona umuntu uvuga atavuga none uri kumbaza ngo abantu ngo bajyaho uvuga ubutumwa ryakavugiwe niba rivuge umuntu yavuga se atatazi kuvuga umuntu yareba ate atazi kureba yahubwo nagira ngo numve niba iyo bagiyeyo nyine bakora iryo vugabutumwa kuko Yesu yahungukira abantu benshi nyine nakubajije ngo wakumva ute utumva nta gutwi ko ufite umuntu arumva niki kigano turi gukora ari bucyumve ariko ntiyumva na Yesu yarabivuze
ubwo nyine utumye ninjira mu migani kugira ngo nyine nkorere mu migani nitugera hanze ndakubwira nitiba kuri kamera abantu barareba ariko nibabona sinzi ni munyumba neza ndakumva abantu barumva spiritual man ariko amatwi ntiyumva mbere yuko ukomeza reka manzi some kino cyanditswe kugira ngo ukomereze wenda abadukurikije bataza gucanganyikirwa bitewe nuko hari igihe umuntu avugira mu yindi dimension abantu rimwe namwe ntibumva ibyo umuntu avuze reka tusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na abantu barareba ariko ntibabona ehe kasome Mateo igice 11 igice 11 were ku murongo wa mbere Mateo 11 yego Yohana mubatiza yatumye kuri Yesu Yohana 10 Mateo 11 mu murongo wa mbere avuga ngo Yesu amaze gutegeka bigishwa be 12 avayo ajya kwigisha no kubwiriza abantu mu midugudu yaho ariko Yohana yumviye mu nzu y'imbohe ibyo Yesu Kristo akora atuma bigishwa be kumubaza bati mbese ni wowe wa wundi ukwiriye kuza cyangwa dutegereza undi yego Yesu arabasubiza ati nimugende mubwire Yohana ibyo mwumvise n'ibyo mubonye impumyi ziraho umwuka ibirema biragenda ababembe barakira ibipfamatwi birumva abapfuye barazurwa abakene barabwirwa ubutumwa bwiza kandi ahirwa ibyanjye bitazagusha none uri muri byahishuwe hari amagambo akunda kugaruka yego avuga ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka bwira amatorero ufite ugutwi niyumve iby'umwuka bwira amatorero nko mu byashuwe kabiri umurongo wa kane ngavuga ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka bwira amatorero unesha nzamuha kurya ku mbuto z'iti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana icyo nashatse kuvuga ahangaha wavuze ngo umuntu afite amaso ariko ntareba kutareba si ukureba iby'isi ahubwo n'amaso y'umwuka umuntu afite ugutwi ariko niyumva nuvuga ngo ugutwi ni ugutwi kumva icyo umwuka arimo aravuga kuko niyo mpamvu yavuze ndaza kuhita ngo umwanya ngo ufite ugutwi niyumve icyo umwuka abwira amatorero umwuka ntago yumvishwa n'amatwi y'umubiri ni nayo mpamvu Yohana atuma kuri Yesu Kristo Yesu yaza avuga ati nimumubwire ngo ibipfa amatwi biri kumva impumyi zirimo zirareba buriya Yesu Kristo yarimo avuga ngo ndimo ndakora umurimo w'uwantumye abantu ndimo ndabahumura amaso y'umwuka barimo barareba abari bipfa amatwi mu buryo bw'umwuka ubu none bari kumva ubutumwa bwiza abakene bari kubwirwa ubutumwa bwiza abakene ntagara abakene n'abazindi byo kurya by'umubiri oya ntagara amafaranga ahubwo nabakeneye ijambo ry'Imana nabakeneye nabadafite ijambo ry'Imana bari kurihabwa bari guhabwa ubutumwa bwiza batari babufite rero niyo mpamvu uri kuvuga ngo se umuntu arabatareba akaba yabona nako uko afite amaso ariko akaba atabona afite amatwi ariko ntibumva muri makeya nagira ngo nsobanure abantu badukurikiye bibaje batuye umugabo ibintu ari kuvuga incomera amahanga ok reka mbisobanure tie pastel donc uri pastel ni umushumba cyangwa se uri evangelist uri prophète uri apôtre uri intumwa intumwa ni umuntu ujya gutanga ubutumwa bwiza ugeze ahantu hakeneye ubutumwa bwiza yego donc ubonye opportunity waguhaye na opportunity ntubyaje ubutumwa bwiza umusaruro ubwo mu by'ukuri bibiliya warayumvisha hariho n'abanye bahaye microphone ku rubanza rw'umuntu ntibuka neza aratukana warabatuka bivuze ngo umuhaye microphone na donc amatwi ye ntago yibuka ko ari pastel wanabyas aba abizi ntago yamutunga microphone aha uri kumva n'umwe microphone nawe ni ikibazo aba yazi ko yitunze pastel kuko buriya ntago avuka yakera indimo ntago shoboka nibibaho nuzigera ubona ahantu ipera yezironje yego ariko umuntu yeri kimurimo uri kumva Prezi wikwirwa uvunika ngo ari ngo nitereye kuvugira ubutumwa bwiza
ahubwo muri abantu benshi babaza umuntu ibyo adafite. Abantu benshi bari kubaza abantu ibyo badafite. Uri kujya gushakira indimu ku ironji. Nonese niba igiti cyitwa indimu. Mhm. Igiti niba igiti niba cyitwa indimu. Ngomba kugishakaho nyine izo ndimu. Nonese kiguhi indimu kiguhi ironji nyine kandi uri gushaka indimu. Biriya nibyo batanga nibyo bafite. Yego umuntu atanga icyo afite. Shaka ukuntu baba nambaye neza ku. Ubu wansaba amafaranga nka yagwa nayo afite. Oya. Uribuka Petero na Yohana batanga icyo bafite. Bageze ku irembo ryitwa ryiza. Nguwo ari umugayo arabatumbira. Arabasaba nk'uko asanzwe asaba. Baravuga ati mwene data twebwe nta feza n'izahabu dufite. Yego. Ariko hari isezerano dufite twahawe batubwiye ngo turindire Yerusalemu. Mu cyumba cyo hejuru. Twahawe isezerano ivuga ngo muzarambika ibiganza ku barwayi bagire gute bakire muhaguruke. Njye wira mikoro yimaye se navuga biriya. Na profitiramo ngavuga ivuga butumwa. Yego. Eh. Nabangiza amahirwe. Mbonye aho mvugira Imana neza. Ngomba kubwira abarushye n'abaremerewe muze mu ruhuke nkuko nange Yesu yagize gute yanduhuye. Ntabwo yari umwe none se aha. Maze n'ababaha mikoro ntabwo baba bateze imivuga butumwa. Baba bizi neza ko bagiye kubaha ibyo babatezemo. Umuntu atanga icyo afite arega muvandimwe. Waruvuze uti ibi bintu bya Teogene byatumye ntekereza ese natekereje cyane ni gute itorero ryaguka niho twari tugeze ese prezi itorero ryaguka rite ryagukaho dufite abantu bagambanira abandi ni gute itorero ryaguka ese itorero ryaguka uko tubona abantu bagwiriye ari benshi bavuga imana nituza kurebera imboni mu ku itorero ryaguka cyangwa ku muntu bamuhaye mikoro hano kuri YouTube nyinshi turaza gusanga twibeshya kuba president afite church kerikonge ahantu runaka kuba ryaragwijije abantu benshi cyane niko kwaguka ku itorero kuba Robati kamera zose zimuha ijambo niko kwaguka ku itorero. Nakibajije icyo kintu ndatekereza. Bibiliya impamvu nakibajije uriya mugabo avuga ko ari umuhanuzi. Sibyo? Teogene. Impano y'ubuhanuzi ni impano nziza mu mpano eshanu Imana yatanze. Nabifuza ariyo mwifuza. Kuko yagura itorero. Tukira aho ngaho nagira ngo mbwire abantu ko impano y'ubuhanuzi. Ijambo ry'Imana avuga ko umwuka atanga impano uko ashaka. Yego. Ariko iyo bigeze ku mpano y'ubuhanuzi ntago umwuka ashobora kuyigutaye isabye. Yego. Ariko niyo bisabye Imana irayiguha. Ni nayo mpamvu abantu badukurikiye. Yego. Mwajyaga mwibaza impamvu ADPR ikunze kuba ifite abahanuzi benshi. Nta yindi mpamvu nuko aba ADPR bakunze gufata ibihe byo gusenga cyane. Yego. Hakabamo n'abahanuzi baha agaciro cyane impano y'ubuhanuzi. None ngewe kuko nsengana n'abahanuzi batatu cyangwa bane twagiye kanyarira buri munsi cyangwa twagiye kizabonwa nimbona urimo urahanura rimwe kabiri gatatu nzajya mvuga ntari ku mana nanjye wazampaye impano y'ubuhanuzi nkayisaba. Yego. Umuntu rero yasabye impano y'ubuhanuzi Imana irayimuha. Ni nayo mpamvu usanga muri ADPR abantu benshi baba bahanuzi cyane kuko babana n'abahanuzi cyane no kubera kwifuza cyane impano y'ubuhanuzi Imana ikati bahereza ugasanga abantu benshi babaye abahanuzi ari nacyo cyakugaruka ugasanga abantu benshi babaye abahanuzi ariko n'urwego rw'agakiza batararugeraho gukizwa by'ukuri kwegera Kristo kugera ku musaraba bataragera ku musaraba ariko kora ko Imana yavuze ngo buri muntu wese yifuze ariko cyane cyane impano y'ubuhanuzi iyo yisabye Imana yagwa kuko Imana yabitwemereye niyo mpamvu usanga umuntu abatarakizwa ariko akabajeje mu cyumba cy'amasengesho rimwe kabiri yumvise ukuntu bahanura avuga ati nanjye rwose ndumva ibi bintu mbyifuje.
yarangiza kujya kubona ukabona nawe ahisaba umuhanuzi ataranabatizwa ataranajya gute ukumva umuntu yabaye umuhanuzi rero ngimpamvu ituma abantu benshi ari kuba abahanuzi ariko muhite munumviramo ikindi kibazo cyuko cyo kuba Imana iguye impano kuko yisabye y'umuhanuzi ariko kandi mwumve n'impamvu abahanuzi benshi badakishijwe babyumve yego impamvu abahanuzi benshi badakishijwe nuko abantu bayisaba ntago ariko bose baba bakagera ku kigero gishitse yego no ukayisaba utarakizwa neza wamara kuyibona uganura umwe babiri batatu bane batanu za yampano y'Imana ugatangira kuyikoresha nabi bikarangira nta wagugura nta wakujyana gutya nta wagira gutya rwose nimugatinde cyane ku bahanuzi ngiye impamvu ituma abantu benshi bahanura ariko badakijijwe nemamvu uzarebe nko muri za Restoration Church urebe muri za Zion Temple urebe ekazifate Zion Temple cyangwa se na Restoration Church usanga badakunze kugira abahanuzi benshi uzi impamvu usanga bo Imana y'ubuhanuzi batayishamadukira cyane ikintu utashamadukira cyane cyangwa se utahaye imbaraga cyane no kugisaba gisabwa n'abantu bake n'impamvu usanga abantu benshi basengera muri za Restoration Church ugiye kubagenzura neza usanga societe bamo cyane ari y'abadepere sinzi niba ibyo nari kubyumva donc ku cyumweru bari muri Restoration Church muri Zion Temple ariko mu minsi imibyizi usanga bakunda kubutayo ubutayo ibyuma by'amasengesho bahuramo n'abahanuzi benshi muri ADPR ugasanga nawe usiyifuza iyo mpano y'ubuhanuzi ukwisabye rero Imana itigwa kuko niyo yabyivugiye buriya uriya muntu w'umupfumu uri mu byakozwe n'intumwa witwa hari umupfumu warukunze ibaragaba sinibuka ukuntu yitwa ngo yaremerwaga cyane none ngwaza ngo ngwaza kubona ukuntu impano z'ubuhanuzi zirimo zirakora cyane aravuga ati nanjye yakanye nabambatize ngo yasanze ba Petero nanda impano nanjye bayima abana bayako bati mwamaye kuri iyi mpano ajya kwa Petero ati ndabahereza ibiguzi ndabaha ifeza ariko nanjye iyi mpano muyime uri uzi ko yataza gutanga amafaranga akaza kwihina ahantu agasaba Imana uziko nawe ari kuyihabwa yes ugasanga akomeje gutuburira abantu mu izina ry'Uwiteka noneho kandi nawe burya ntabwo yarakijwe byanyabyo burya yashakaga Imana igwe umugisha utangiye kugera ahantu numva nshaka burya yashakaga ngo akomeza akora ubupfumu bwe bitari mu izina noneho rya Satani noneho akomeza akora ubupfumu mu izina ry'Imana yireherezeho noneho n'abakristo kuko kiriya gihe ubutumwa bwiza bwari kugera ahantu henshi abantu bari kwakira agakiza ku bwinshi n'impano z'Imana ziri gukora ku bwinshi aravuga ati none ubu none ndumva nakwihisha ahangaha yego kugira ngo impano zanjye zikomeze zikore ariko zikorere none mu izina ry'Imana ngiye impamvu rero iri gutuma abantu benshi bahanura ariko badakijijwe umvisha muri Imana ukuntu rivuga navuga ngo umuntu wiringira umuhanuzi azahabwa ingorano zingana n'ubuhanuzi ngo ari kubiringira umukiranutsi azahabwa ingorano zingana n'uki no gukiranuka president nanubwo ari no muri ADPR uyu munsi bije no mu gihe cy'ahabu na ba Yezebeli bibiri igaragaza uburyo kihari abahanuzi n'abana b'abahanuzi sinzi niba uri kunyumva neza donc Imana yo guhanura ni impano nziza ari naho ngirira abantu ese kwaguka donc gukura kw'Itorero ko tubonye ko impano yagura itorero gukura ku itorero nuko ugwiza abahanuzi benshi tugaruka kuri televisione niho waruri waruhereye yego gukura ku itorero nuko ugwiza abahanuzi benshi gukura ku itorero nuko ba Restoration Church iri full yabaye mega gukura ku itorero nuko ugwiza imbaraga z'umutima yego turi kugendana yego natangiye waravuze ngo ngaruke kuri Theogene natangiye vuga ni Theogene ntago bamutaye muri yombi bamuhora ubutumwa bwiza bamutaye muri yombi bamuhora ibirego bashyikirijwe banashingiye no kwishyari rya bagenzi be nk'uko yabivuze ni ryari umuntu bamufunga bamuhoye ubutumwa bwiza ni igihe bamuhora guhamya bavuze urugero rw'abantu bajya mu masoko bakabwira abantu ati mwiha n'ibyaha byanyu Yesu agiye kuza guhemba no guhana mwene uriya muntu iyo bamufasha bakamwambika amapingu uwo muntu abaziza ubutumwa bwiza bwa Kristo kuko ari kuvuga icyo Kristo yagize gute yavuze ubutumwa reka mfate urugero rwa hafi mu minsi yashize wakoranye n'umuvandimwe witwa Professeur Sam yego adekriva imirimo y'umwijima
abantu bakorera mu mirimo y'umwijima bahagurutse akabati uyu muntu ari kutuvuga turi kugendana ari kuvuga ko imirimo yacu dufite ijuru yo kwera ko duhakana imbaraga zako bakamujyana mu nzu y'imbohe icyo giye baba muhoye ubutumwa bwiza sindi none niba uri kunahura sibyo yego turi kugendana kuko ibijyanye no guhanura byo kumbonizanye ngiye nka Robert nemera ko aba abantuzi bingerenye hari umuhanuzi uhanura ibivuye ku Mana turi kugendana hakaba umuhanuzi uhanura ibijyanye n'inda ye yego na babita ibiri bita abantuzi binda abantuzi binda hakaba umuhanuzi reko banze bisobanure neza umuhanuzi ujyanye uhanura ibijyanye n'inda ye ni gihe ngiyewe nje nka sanga Robert Prince yaparitse vewiti hariya yego habona yambaye ishati ikabaka mu 300 inkweto ihenze navuga nuko biri kose uyu muntu nimubwira ko Imana imuhaye na Range Rover ntago ari buze kunsiga hangaha aza kunsigira gitano cyangwa 10 nje kurya yego yego ngumuhanuzi winda ni nabo tugwije turabafite benshi hakaba umuhanuzi w'ibinyoma iyo tuvuga umuhanuzi w'ibinyoma baba mu buryo bwombi hari umuntu hanura uri kumva ibinyoma kafata urugero rwa president uko umuntu ashobora kumva amakuru mbere yuko yumva agahita akubwira ati mfite ubuhanuzi akaza hano kuri kamera akabivuga noneho kuwa kabiri byaba bati wa muntu ni umuhanuzi ni umuhanuzi akaba n'umuhanuzi w'isi y'umwijima sinzi uri kunyumva neza bibiliya igaragaza Eliya uri kumva ahanganye n'abahanuzi ba Bali bivuze ngo bari abahanuzi ariko ari ababari umwuka ubabwira cyangwa se imyuka ibabwira iby'ubwo bahanuzi akaba uturuka kuri Satani igaragaza uwitwa Mikayi nabandi bahanuzi b'ibinyoma turi kugendana bivuze ngo hari umuhanuzi wanduma umuhanuzi b'ibinyoma ugira ngo hari umuntu urusha barangiye guhanura yashwe rekrik niwa barebamo tugwijije muri no misa abahanuzi babarangi bazi kwicisha inzara bazi gusenga kurenza uko mwebwe mubitekereza bazi kubwira umuntu ejo hazaza wongeraho ko ngo banirinda n'ibyaha bazi kwirinda ibyaha turi kugendana kandi ntibaje uyu munsi no kugiye cya Yesu bariho bazi kwibombarika bamenya ngo mu gihe cyo kwibombarika nibegera abagore babo n'urugero nyine ngo abo turabagwijije tugwijije n'abandi bahanuzi sinzi niyo mpamvu navuze ngo ese itoro ry'Imana ryaguka gute kubera ko twagwijije Robert uzi kureba abantu akababwira anniversaire yabo kubera ko tugwijije Robert uzi kureba abantu akababwira amatariki bavukiyeho ibyo nizo bitumye itorero ryaguka niryo byagwitorero kubera ko tugwijije Robert ukubwira uyu munsi aje bizakubaho bikakubaho nago kwaguka kw'itorero ry'Imana ni ukubika Kristo mu mutima wawe kugira ngo utamugira gute utamucumura kwaguka kw'itorero ry'Imana si ukugwiza abantu bakuze mu mboni z'amaso y'abantu ahubwo ni ukugwiza abantu bakuze mu mboni z'umwuka bavitse ijambo ry'Imana kugira ngo Imana batayicumuraho sinzi niba wanyumvise neza prezi uziko hari abantu bari kwagura imirimo yabo bakayita imirimo y'Imana mu minsi yashize umwuka yanjyanye kuri YouTube aranyigisha umwuka yanjyanye kuri YouTube aranyigisha harimo ngo byuka mwigishe byari saa 12 n'igice z'umugoroba harambwa ngo fungura hangaha ndahafungura ngera ahantu abantu bari live harambwa ngo itegereze mwe nahoze nkubwira abantu batabona badafite amaso yo kureba ariko abandi bari kuyareba harambwa ngo itegereze nditegereza anyere ku rusengero rwa hano muri Kigali light ya backup yabo iri kurasa inanga zino nanga urabona kuno bashushanya donc amasperme ari iri kurasa ku mastrone yabo arambwira ngo ubonye iki ndambwira ati mbonye inanga sperme arambwira tuwitegereze mbona inyuma abakristo bose bari mu birere aragumyira ngo itegereze nditegereza arambwira ngo ubonye iki ndabwira ni mbonye umushumba wambaye costume imeze ite
mbona sindi mwiyerekwa kandi ndi kuri YouTube mbona ishushanyije ikirango cy'intare ndabwira ni costume ndabona ikoze mu kirango cy'intare arabwo ngo komeza witegereze nditegereza nditegereza nyuma nza kubona ngo witegereze mu maso ye ndareba mu maso ye ngiye kubona mbona atangiye guhinduka mu mwuka kandi ndi kuri YouTube ndi kureba mbona mu maso ye ayahindutse arambwa tukubonye uwo mu maso yiveho anyohereza kuwundi kuyindi cano nyikifunguro mwuka yambwiraga iyo mfungura ngafungura nyikifunguro sanga hari umudamu nawe amaso yasanga wa wundi mvuye kure ndikanga arambwa ngo reba kuri background yayo sanga nawe hariho iki intanga turi kugendana arambwa ngo itegereze nitegereje mbona dekoru igishushanyo gishushanyije mu rusengero gishushanyijeho igihanga cy'intare ndikanga arambwa ngo ugambire wabonye iki ni kote rishushanyijeho intare ubu bonye iki igihanga cy'intare mu rusengero arambwa ngo imuka njya kuyindi cano ngezeyo sanga uri kubakira kumwakira yakira ngo man of god bakoraga mu cyongereza bo ngabo sanga ari kuvuga ngo muze twakire imwe mu ntare ya Afrika kandi abantu bari baraho ngaho bafite amaso ariko ntibabasha kureba ibiri inyuma y'umwuka turi kugendana sasa rero arambwira ati tuza ndareba nono arambwira ati jya wimuka ujye uva ugiye kuri hano uva ugiye kuri hano sanga amateraniro yabo bantu yatangiriye isaha imwe oya sanga abo bantu connection nimwe kandi bari mu bihugu bigize gute bitandukanye nasuye cano z'ibihugu bine turi kugendana muri iryo joro umwuka aranyigisha sura South Africa sanga nuko bameze background yarayiti bakoze imwe sura Kenya sanga nuko nzano mu Rwanda sanga nuko na Uganda umwuka aranyigisha ramwe ngo mbese ibi ngibi niko kwaguka kw'Itorero ibi ngibi niko kwaguka kw'Itorero kandi abantu benshi barashagaye barashagaye baje gutegereza iki kubabwira ngo babamenyeshe igihe bavukiye ubundi n'indi muntu utazi igihe yavukiye baje kubabwira ngo amazina yabo ngo kwari ubwa mbere bahuye nabo n'indi utazi igihe n'ubundi utazi uko yitwa ese kwaguka k'ubwami bw'Imana ni ukubona ibimenyetso n'ibitangaza niba ari ibyo se ko muri Egiputa naho bari bafite ubushobozi bwo gukora inzoka nyinshi kwaguka k'ubwami bw'Imana ni ukubika ijambo ry'Imana mu mutima kugira ngo Imana utayicumuramo tugwijije abantu benshi bazi ko gusenga basenga ari uko bagiye ahantu hari masi tugwijije abantu benshi bazi ko umuntu ukurikirwa n'abantu benshi kinavuze ubwo ari ihame ry'uko ari ukuri ese kuba ufite abantu benshi bagukurikira kubuzwi n'abantu benshi yego ni ihame kw'ibyo bintu uvuga ariko kwaguka k'ubwami bw'Imana kuba ufite izina rikomeye kuba ufite izina rikomeye ni igisobanuro cy'uko muri wowe ubwami bw'Imana bwagukiyemo kwaguka kw'iki k'ubwami bw'Imana kubuhanura Robert wowe uhanura ibyo uhanuye ku wa mbere bikaba ni igisobanuro cy'uko ubwami bw'Imana bwagutse muri wowe wanditse Zaburi ya 53 yavuze ngo nabitse ijambo ry'Imana mu mutima wanjye kugira ngo Imana ntayicumuraho mubike ijambo ry'Imana mu mitima yanyu Prezida tugwijije abantu benshi ngiye maze iminsi ndwana n'intambara nyinshi cyane zigeze zitandukanye ibyo bintu mwirwa muvuga uri kumva naga ari ijambo ry'Imana tugeze ahantu dukwiye gutunga itoroshi ahantu hose hakorerwa umurimo w'umwijima tukabwira abantu ati muhunge murapfuye murarimbutse gashize wari gukora ikiganiro n'umuvandimwe wawe muri kuganira muri kuvuga ibimenyetso bibera mu madini mwavuze bike ibyo mutabonye ni byinshi ngiye umwuka yanjyanye mu mwuka anyohereza kuri YouTube ngo ndebe narumiwe Prezida uzi ku isi iduhishe mu marenga iduhishe mu mvugo iduhishe mu nyandiko nabonye aho umudamu umwe yambara umwambaro ukoze mu ruhu ukoze muri cobra oya ngo hoya
costume muvuga butumwe umwe hano uba muri iki gihugu cya East Africa kandi akaje imbere y'abantu bati mami wambaye neza ni banafite n'imboni zo kureba ikareka eh umuntu yambaye inzoka urikumva yayifunze neza irafunze undi yambaye toteme y'intare yashyizaho ngaho mwe muraho ngaho eh ko muri kuvuga nacyo murabona ese kwaguka ku bwami bw'Imana kwaguka ku murimo w'Imana ni naba abantu bavuga Yesu kandi bari kuvuga Yesu undi hari umunejo wundi ya wambwiye ko ngo hari umuntu uvuye muri Nigeria gushaka izindi imbaraga z'Imana umunyarwanda n'umupastor ukazi yego ngo vaye gushaka imbaraga z'Imana tariko mu minsi iri imbere araza kuba arenzeho aba bose twabonaga ari abantu bakazi ariko ngo yasambira ati ubu ngubo nyuma wa viriye muri Nigeria timare kumukoresha ibitangaza bikomeye cyane mu itorero rye ngo arimo aragusha abantu kabisa ku buryo basigaye bagwa hasi kandi mu mwitege 2025 niyi namumenye mu mwitege kandi mwene baba barahamagawe takina ako nange bazandangiana imbaraga z'Imana ziba nkajya kuzishaka azura zishakaye iki prezi wagumanyiza ufite aye nyene imbaraga z'Imana uzuko jamani bavuga ngo nkunda bankuna kana bancaka numwete bazambona kujya muri Nigeria bashakaye Imana umwete bashakanye umwete Imana ariko uzi gutega ndaje kujya gushakira Imana muri Nigeria we urumva ari ibintu byoroshye ese prezi ari ikibazo nshobora kubaza abantu arumudamu maze iminsi nsura witwa Aline abantu baranyandiki buti je kureba pastor runaka muri no mitsi afite imbaraga z'Imana zidasanzwe ati bari umwohereza ati muri no mitsi afite imbaraga z'Imana zidasanzwe muri iyo mitsi ni nabwo umuntu umwe yahise amumagara ngo ati pastor runaka uramuzi te ayo kote ngo bise haruta muzi ati muri iyi minsi kabisa ati yavuye muri Nigeria gushaka imbaraga z'Imana yego atumeze nabi cyane tani mara gusha abantu bafite aba demon navuga ntari na wanjye hano sinamujyana da navuga hari imbaraga z'Imana ariko sinamujyana wari wajya mu materaniro Mwuka yakuraritse cyane ese muri iki gihe abantu bari kujya mu nsengero ari Mwuka wabararitse cyangwa ni ibitangaza byabamami byabararitse ni ibitangaza byabamami na ba dadi aba aposo nabo bakoreye ibyo bitangaza bakabararika bakabarari ati uzi kwa pastor runaka ati bitangaza mo birakoreka ni byinshi naranditse Mwuka yamaye ibintu byinshi cyane nzaguha ikiganiro cyane nabonye byinshi Mwuka anjyanye kuri YouTube aranyigisha uziko aba bana b'Imana bafite ukuntu bakonektanya bagahamagarana uri kumva niba ndabita abana b'Imana bafite ukuntu bakora connection bagahamagarana ku isaha imwe bakaba ngo mutwoherereza imbaraga nyine Mwuka bera hose cyarimo ziko basigaye bafite Mwuka ubera hose cyarimo connection isahimu kandi ukora bingana n'ubugingo wajyanye ukora bingana n'ubugingo wagize ute wajyanye uziko dufite abantu benshi babaye bani murodi bibiri ivuga ni murodi ko yari umusaruzi w'ubugingo bwa benshi hari abantu benshi bari gusarura ubugingo bw'abantu kandi ngo kwa kana kitorero riragutse nakoze ubushakashatsi uziko nta hantu njya kubwiriza ngo bongere bantumire ese ko nta mavuta ufite bagutumira gute wagaruka gute bagusenga nagari ikibazo cy'amavuta ni ikibazo cy'amatwi Jango ni kibazo cy'amavuta. Ni kibazo cy'amatwa adashaka kumva. Ako turago akimana ishimwe ko niba mu kidutega amatwi. Ako mu isi mike yabarajya bagati ibyo biganiro mu bikureho. Abo saba ko zibi Imana. Arubize nabwo ko izo nambara tuzazirwana. Oya nabyo narinze. Mu isi mike rwose.
isi uyu munsi biri gutegura ikitwa fake news 2025 baje uvuga kuri ku jambo ry'Imana bavuga ati this is fake news remove nimutana byikuriho mwebwe bwanyu mwa bya prodin ba boss yejuru muri YouTube bazajya babyikurira eh bazashyira aba agent hano bavuga ati uyavuga fake news tuzongera kuvugira he kandi bizaba eh ubu ngubu nabantu bo muri YouTube abayobozi bo muri YouTube uyu munsi muri no minsi bari mu Rwanda yego azamara hafi nk'icyumweru cyose kandi imwe mu byabazanye no kugira ngo nyine bareke ko service za YouTube zakwegerezwa abanyarwanda yego urumva ko bizaba byoroshye cyane ko ngira ngo twari dufite Nigeria sinibuka n'ahantu iki ni igihugu muri Afrika barafite ama agent ariko ngo no mu Rwanda niba bahari urumva biroroshye nyine yego bazajya ba unukuzajya kuri noza kuri ku mu agent ukavuga uti Prince Robert ndabona ibintu arimo aravuga bimo bira birabangamira uburenganzira bwa muntu mukureho Ugombe kujya gusaba imbabazi ko na ugiye kuvuga nk'iki nk'iby'abandi. Ariko mubika ijambo ry'Imana mu mitima yanyu kugira ngo Imana mutagira gute tayicumuramo. Prezi kwaguka kw'Itorero ntagara kugwiza umubare w'abantu benshi. Kwaguka kw'Itorero no kugwiza abantu bagwije imbaraga z'umutima. Babitse ijambo ry'Imana mu mitima yabo kugira ngo Imana batayicumuramo. Kwaguka kw'Itorero suko wowe ubusengera ahantu baburaho bicara. Kwaguka kw'Itorero no kubitsa Imana mu mutima wawe. Ariko ari giye usengerana ukabana ryaragutse. Uzi kwinjira mu rusengero kumva ruhumura. Harimo aga parufe kabye. Usengero winjira mu katumva icyubahiro cy'Imana. Kubera parufe. Harimo aga parufe gahumura n'uce kumva neza. Ukumva uri kugubwa neza. Hajya nakubwiye ko mu minsi mike bagiye kuzajya bakora amateraniro binyweraga kofi. Basa abantu umisi miki rega muraza kubona ibintu ibyo mubona nibikeye muziko mu misi mike na bene wacu baraba batanze uburenganzira nk'ubwo abandi turaba dushyiraho utumenshi nta kibazo nahano dutobora iyi nuduherena n'amapantaro twiyambarije ariko nimubona ibyo ngibyo muzararame murewe mwijuru dushobora kuba turi kubangamira urubyiruko muri no minsi Mwuka yambwiye ko natwe turaba tubaye nk'abandi bose ndabivuga neza se ngo tubyumve ndabivuga neza ngo tubyumve mu minsi mike muraza kubona natwe twatangiye gushyiraho utumenshi mwewe bandi se abo mu nyugute eshanu Wana umurade tere nabyumvise. Eh. Muraza kuba abadamu bagiye gusuka. Miss Miki. Wo mu nyugute eshanu rwose mwitegure ko duherena natwe dushobora kuzadushyiraho. Tutaba turi kubangamira urubyiruko. Ariko nimubona ibyo bije. Abadamu rero nabo bazaba ba pastor. Yego. Nimubona ibyo bije, mujye murarama mureye mwijuru. Utumbire Kristo. Prezi ruko nabari kunde. Ariko turi mwisi ruhije. Ntanzere guri kongira ibintu nkumva ikirere sindi kugikura. Nako ikirere ubucyakire. Nakubwiye ngo mu minsi mike. Natwe bo mu nyugute eshanu kambi sobanure neza kugira ngo byumve neza. Tumenshi turaba dushyiraho abadamu dupanoro twiyambarira nta kibazo. Tumini ni sawa. Tutagumya kubangamira urubyiruko rwacu ariko ibyo nibibasohora murarame murebe hehe mwijuru. None se prince ukomeje kuvuga ngo ikwaguka kw'Itorero n'ukwiyongera kw'abantu barushaho kubika ijambo ry'Imana mu mitima yego kugira ngo abantu b'Imana badacumura ku mana yego none umuntu arabika ijambo ry'Imana mu mutima gute n'uwakari mubwiye ntaryo yabitsemo ndagwiye cyanditswe ijambo ry'Imana muri Romans yego aha tugende tuganire nyine ubwo Roma reka mashake aba Roma ibice 10 uhere ku murongo wa 13 yego
haravuga ngo kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Mm-hmm. Ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Imana igwe umugisha. Kandi bamwizera bate bataramwumva? Mm-hmm. None se bamwumva bate ari ntawe ababwirije? Mm-hmm. Ese babwiriza bate kandi batatumwe? Yego.